Wampa ingufu ziruta iz'Uburusi n'Amerika, naha n'urugomo nk'Afurika y'Epfo, benderanya bose nkababwira bagatuza, maze intwaro z'ibyohurezo batunze nkazibambura, nkasiba inganda zazicuraga. Mari zatwaraga igafasha abadindiya, bantu bagatuza bagatura n'abareshya, nabo baba bashaka kuruhuka ngo batuze guhamba. Wamakuba intore y'intambwe ihora itwaza, nava mu muvivi najya mbizihira, rwitera abanzi cyangwa sisabane nkabibibutsa mbabwira ko ari bo bihanganye, rumubyimba ruha umugara najya nikunda inka nkayikubanga, naba ninikije bagasanga nararengutse, naza mvuna sambwe bagasanga nasano nararenze. Papa yansobanuriye yuko nyine bari bavuye muri cya gihe kitari cyoroshye cya Jenoside. Mu kuvuka kwanjye rero, kuko yari yagizweho ingaruka nayo na Jenoside, ngo Imana ngo yaravuze ngo reka nguhe impozamarira mu kugaruka ibumuntu, nibwo navutse. Mu kuvuka anyita Umutoni Consolatrice. Enjoy Africa TV, ikaze murayihorana, tubahaye ikaze n'umutumirwa imbere yacu. Umutumirwa ngo afite inkuru, uratangira utwibwira. Nitwa Umutoni Consolatrice, iwacu ni Burasirazuba, Akarere ka Rwamagana. Witwa Umutoni Consolate? Yego. Ese ubwo bakwise Consolate byagenze bite? Ahubwo ni Consolé. Muzehe yansobanuriye ko ari we papa, nkunda kumwita Muzehe. Papa yansobanuriye yuko nyine bari bavuye muri cya gihe kitari cyoroshye cya Jenoside. Mu kuvuka kwanjye rero, kuko yari yagizweho ingaruka nayo na Jenoside, ngo Imana ngo yaravuze ngo reka nguhe impozamarira mu kugaruka ibumuntu, nibwo navutse. Mu kuvuka anyita Umutoni Consolatrice. Wa mugani nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kugira ngo umuntu abone umukobwa mwiza nkawe ntabwo byari byoroshye ko yabiceceka. Yego. Yagombaga kubiha izina ryihariye. Yego. Ariyo mpamvu witwa Umutoni Consolatrice. Ikaze mu kiganiro cyitwa Inkuru Mpamo kuri Enjoy Africa TV. Murakoze cyane. Hanyuma rero iyo nkuru isangiza abagukurikiye, winanirwe umva, ubwo ni akazi kawe, turaje tubirebe. Iyo nkuru bababwiye ngiye kubagezaho, ngewe ubundi ndirimba nsubiramo indirimbo zo hambere, harimo iza Rugamba, harimo iza Kamariza n'abandi bagiye batandukanye. Yego, ariko baririmba gakondo niko twabyita, ni nako byitwa. Rero ubundi ukuntu byagiye bitangira, byatangiye niga secondaire, baza umwarimu watwigishaga Ikinyarwanda aza gutanga devoir, umukoro wa ya ndirimbo Teta Diana asubiyemo yitwa Mugabo Wanjye. Mu kuyitanga abanyeshuri babwiye umwigisha wacu ngo twari ntabwo tuyizi, nguyizi ntawuhari, ntabwo nari mpari, nari ndwaye ndi mu rugo. Nyuma mu gitondo aribwo bari kuyitanga, ubwo ni ukugenda bakayiga ko yari yayibandikiye, bakaza bo bakayiririmba, ariko yababwiye uburyo ki iririmbwamo. Noneho mu gitondo aribwo bari kuyitanga, njyewe
nza ku ishuri nkuko bisanzwe ariko ntazi ko batanze umukoro kuza kwiga mpageze nkinjira abanyeshuri hari abanyeshuri twiganaga twicaranaga noneho ushuti zanjye umwe yitwa Hope nditwa Muhoza bahita bambwira ngo muto ngo tugize Imana uraje ndasi byagenze bite tumwigisha yatanze umukoro tugomba gutanga uyu munsi kandi twese hano muri class nta numwe uyizi ndase ninyi ngo indirimbo ndase iyi ngo yandi ukunda kuturirimbira icyo gihe wari wayoboye yariyo naye nayobewe ndashakisha ndase niyi kwa ko yakundaga kumbwira ngo muririmbire yandi indirimbo ya rugamba ivuga yitwa icyifuzo ndase ni icyifuzo ngo hoya ndase niyi nagaca ngo hoya nase niyi mukanya gatoya tukiri muri ibyo byo guharira umwigisha baraje mukoza aravuga ati nizereye ko umukoro mwakoze muzi imbere muririmbe ngo mwige ngo nago tuyizi ngo twajyageje amajwi yose byatunaniye nanjye noneho ntago nari nakavuga ngo ngiye imbere abantu ndaririmbye anjeje bahita bavuga ngo ariko ngo Mutoni yaje ngo kandi ni ngo niwuzi kuyiririmba anjeje ubwo ngubwo rero mwigisha ahita ambwira ngo konseratrice ngo ngwino imbere ndabasi noneho ndamenya ari niyihe ko ntayizi ko batansobanuriye anjeje ahita ambwira ngo niyo ndirimbo ngo ya Teta Diana yasubiyemo yitwa ngo Mugabo wanjye ubwo ngo twe turi kwiga ibintu bijyanye n'utubeshuro mu Kinyarwanda danye na niyo ngiyo noneho reka nzi imbere ndasi ubu ndabishobora ko ari ubwa mbere mpagaza ngo ndavuze ngo ririmba noneho nyine urabizi ashyiraho itegeko nyine nk'umwarimu nk'umurezi njyewe ko ngomba kubikora abivuga noneho ashyizeho iryo tegeko ko noneho ndaho ngaho nyine ndi gutegeko ntabwo yinginga ni igihe cy'isomo ngomba kubikora ati ni amabwiriza amabwiriza aratangwa ndangije njye imbere ndihangana nyine ndaririmba yego hanyuma se izindirimbo ziririmba ngo byagenze bite indirimbo ubundi kugira ngo njye kumenya kuririmba nyine kumva ko mbizi cyangwa mbigerageza kuko ntawubimenya cyane agenda agerageza yiga kujya njye kubimenya ni Muzehe wabiteye nanone arambwira akunda indirimbo za rugamba papa akunda indirimbo za rugamba nawe mu kuzikunda rugamba Spiriani amasimbi n'amakombe noneho mu kuzikunda arambwira ngo ndashaka undirimbire nta nazi ko nanayizi icyifuzo ndase icyifuzo muze ko ntayonze ngo ndavuze ngo yiririmbe muze ntayonze cyakoze ngiye kwishaka nyige hanyuma nzayikuririmba uko nzanyizi kose nzayiririmba yanjije rero uwo munsi mu kubimbwira yarambwiye ngo ejo yarambwiye ku mugoroba nka saa 11 yarambwiye ngo ejo izi saa uzayiririmba ugende uyishake aka kanya dushyira mu cyifuzo twumve aka kanya wa makuru shubukire mirenge kunenyo naremye igiterane cy'abakennye cyane minsi y'abazonze nkayihinda naruhuka ubutindi bw'ibanze nkahatsindagira umwotso w'ubukungu bwiza bwinshi inka bagatunga imyaka bagahunika maze ngatuza nkazareba ku butindi nkajya mbugenzura bwabyutse umutwe nkayihita mbwica wamana amahirwe yo kuvugana n'Imana
nayibaza cyane ukuntu yaduhanze wava mu bwana ukaba umusore utagira ukusa hashira imyaka ukaba ushajurira ukukuri n'amatwi atumva amaso atabona idutunganya nitume dusaza umuntu akajya ahora ari nk'umusore w'impingano mwana se na sekuru ugasanga mu bukwe irere bareshya wama kumenya imiti y'amoko abaho yose nava mu muvuzi utazi ubwivumbu aza bansanga nkabasanganira nkeye ahakomeretse ngapfuka havunitse nkahakanda nuje akorora cyangwa akaya nkamureka agacira simuceho niruka burya amagara ryanazirana n'uburyamirane najya mbavura no gusaza nkabihinda n'ibizaze wama kumenya imiti y'amoko abaho yose nava mu muvuzi utazi ubwivumbu baza bansanga nkabasanganira nkeye akomeretse nkafuka havunitse nkahakanda nuje akorora cyangwa akaya nkamureka agacira simuceho niruka burya amagara ryanazirana n'uburyamirane najya mbavura no gusaza nkabihinda n'ibizaze. Hari ahantu asoza avuga kuri icyo gitero avuga ngo amagara aryana birazirana n'uburyamirane, niho kuvuga ngo udafite mituweli ukarwara uraremba. Ibyiza rero ni ukugira ngo ushake mituweli utari waremba. Wampa ingufu ziruta iz'Uburusi na Amerika nahana burugomo nka Afurika y'Epfo benderanya bose nkababwira bagatuza amaze intwaro z'ibyohurezo batunze nkazibambura nkasiba inganda zazicuraga mari zatwaraga igafasha abadindiya bantu bagatuza bagatura n'abareshya nabo baba bashaka kuruhuka ngo batuze guhamba wama kuba intore y'intambwe ihora itwaza nava mu muvivi najya mbizihira rwitera abanzi cyangwa sisabane nkabibibutsa mbabwira ko ari bo bihanganye rumubyimba ruha umugara najya nikundi nka nkayikubanga naba ninikije bagasanga nararengutse naza mvuna sambwe bagasanga nasano nararenze. Murakoze. Ubwo siko nari nzi ko wari ugiye nko kuvuga ngo nta sano ndabarenze. Oya, ni nararenze. Abo baravuga ngo ngo uriya mutipe ararenze. Abubu niko bavuga. Kandi wowe nturi mu bubu. Oya, ndi mu bubu, ahubwo imvugo zabo nyine ndazumva ariko ntabwo njya nzishobora. Yego. Umutoni konsohatirise waje uriye igisubizo kabisa. Yego. Ubuse ufite ingamba ki zo kugarida cyangwa zo kubungabunga iyi mpano ufite ku buryo n'abato bagukurikiye mu myaka bazabikwigiraho? Ndabikunda, nkakunda n'ababikora. Bityo hari umwana wa mukuru wanjye afite imyaka ubungo azagira 5 kuri 24 z'uko. Ubwo ni umwana ubereye nyina wabo? Yego. Yego. Noneho yakuze mu kuvuka kwe yabaye mu rugo yakuze noneho yumva indirimbo
iyo bigeze nimugoroba muzehe hari yaje ahumuje na mukuru wanjye hari turaririmba tugatarama nkatera bakanyikiriza muzehe nawe akadufasha akaduterera akatwikiriza hari niyo tutari tuzi arayitwara twigisha tubwe buryo ki tugenda tuyiririmba ariko uwo mwana mu myaka ye ine itanati yari yuzuza ubu ngubu araririmba kabisa ngo umwana umubona avuka araririmba ubwo bwo naririmbaga akimenya kuvuga yagenda iyo nangaga kuririmba nkumva uwo munsi ntari buririmbe yagendaga akabwira papa amwita muzehe mutoni yanze ko turirimba muzehe ubwo bwo yaba afite icyansi agiye kwinikiza agahita ambwira cyakuririmba n'umwana kandi umutoze nazabimenya ubwo nyine nawe bikura bityo tukazaturirimba mukuru wanjye nawe ubundi aramfasha mu kuririmba ukuntu tujya kuririmba mu bukwe iyo badutumiye ubwo rero mu kumfasha nawe mu kubyumva mbiririmba yumva arabikunze arambwira ngo nzamwigishe ndamwigisha agenda abimenya nyine ubu arabizi we cyane ko anaririmba we no muri korali turaba katolike mu rugo aririmba muri korali ako ngiye na korali nagiyemo numvishe biza gusa ntacyo ubwo ufite troupe de danse yego ntakibazo ariko n'ubu abato bazakurikira kuko Enjoy Africa TV abayikurikira barenze umwe ni benshi yego bazakwigiraho yego hanyuma se izi ndirimbo wambwiye ngo hari ukuntu ngo ujye uzikoresha hari nk'abantu bashyingiye uzikoresha mu buhe buryo muri izo gahunda zo gushyingirwa no gushyingira muri ubwo buryo nsohora abageni iyo bantumiye nk'uko nabikubwiye ndabasohora nkabageza mu kidara mu gisharagati aho imisango yabereye yego ukabikora neza se ntabikora neza ijana ku ijana ariko ndabikora mu by'ukuri uragerageza ku myaka yawe ntekereza yuko performinga neza genda ndavanga n'izindi ndimi z'intirano ubwo uzajya ugenda wisubiriza abagukurikiye nakibazo nzajya mbasubiza ubwo rero mu kubasohora ubundi nkoresha indirimbo ya Kamariza irivuga yarorete byaterwa n'izina ry'umuntu ahari kujya rorete nkashyiramo iryo zina ry'uwo muntu kugira ngo bijyane neza biryoshye ubu se abagukurikiye wabasaba iki abankurikiye nabasaba yuko simbaburije kumenya izubu ariko byiza bibaye byiza cyane kurusha bamenya niza abahanzi ba mbere babanjirije abariho ubu ngubu ba Rugamba Spiriani ba Kayirebwa ba Cecile Kayirebwa na Cecile mbakunda cyane Kayirebwa niyo Cecile Kayirebwa na Cecile n'umwe hamwe na Kamariza mbakunda cyane ariko hanyuma n'impara na bariya abandi bacyusa nabonye bagenda babikoraho hari abandi bitwa Isonga Family nabo barabikora icyarimwe ukabura abasuhuje ndabasuhuje cyane n'ukuri ngaho rero umuntu ushaka ko Umutoni konsohatirise amusohorera umugeni yakubona ate yamamagara kuri telefone yanjye ni 0789 862 3981 akaba kugezeho yego arahamagara tukavugana akantumira nkitabira itumire rye ibyo bintu se ubikorera ubuntu urahenda uca make
ubitangamo intwererano biba bimeze bite ntago mpenda nca make nta nubwo ubikorera ubu nta nubwo mbikorera ubuntu icyo bacyumve bakiteho yego mu by'ukuri tutabishyizemo urwenya rwinshi murumvikana hanyuma noneho mukagira icyo mwumvikanaho cyagufasha n'abakoze ubukwe kikabafasha yego arampamagara tukavugana tukumvikana hanyuma nkazagenda nkamusorera umugeni yego abantu mwe mukurikiye Enjoy Africa TV uyu mukobwa uyu mwari w'umunyarwandakazi gihe cyo muziho nuko yumvikana ntabwo azaba henda mu mugane yego nibatugane tuzaba ibyo bifuza yego urakoze cyane rero ku musanzu utanze muri content cyangwa se mu njyana za Enjoy Africa TV murakoze cyane namwe